mu muhanda twabazaniye icyo kurya ni tete bacuruza ide afi ngo ntiwajya basi uguma hano murakoze muraba muri kumwe gute naje mu kazi naje mu kavuyo nabaye n'abandi badukoramye imodoka naje mu kavuyo dukoramye imodoka imyaka ingahe itanu ufite imyaka itanu ubu ufite imyaka mu wa mbere cya garidiyene kamera wowe uruhande icyifuzo cyawe nuko yaragiye ku minota imwe mu maso mbitanye imyaka ndayimena atangira azo ashaka kurwana nanjye none se wowe wisanze hano nyabugo gute yewe ngewe n'irindi mu bugesera wafite aho mu bugesera none se impamvu ba ngo ushangaze yagufashe nabi wisanga hano se yagufashe nabi ate yewe yakoresha imirimo ivuna yange ndashoboye akamubwira ko ndabishoboye akanga ubwo se ni nk'iyo mirimo yakoreshaga murakoze banyitanya nsemana anamare amagize amezi angahe ukwezi kumwe n'iminsi ine ukwezi kumwe n'iminsi ine nose waguteye inda waba umwibuka wamuzi noneho urifuza iki ngewe ikintu nsaba nuko nabona mituweli n'indangamuntu noneho turagira indangamuntu ufite imyaka ingahe ufite cumi n'itandatu na imyenda y'umwana n'agashuka kuko ibindi ngibi ntabwo mba nabitiye icyo wasa ntabwo amafaranga twayabona ubwo ngubwo
kwitorero aho sengera mbageza iki kibazo ngo nabandikiraga urupapuro basaba ubufasha bwo kugira ngo bambage n'ibikorwa byinshi cyane no se icyo kibazo wagitewe ni iki icyo kibazo nagitewe n'uburwayi nyine narindi mbere na mbere narindi umukarasi aya ucuruza utuntu two mu gataro nyine rirukanga nyuma yaho nza kubatangira mbabara mbere hano muri uyu mugongo wo hasi naza kwa muganga bakamutumini kugucisha no hasi nyuma yaho renza gushiduka igufwa ryarabaye gutya harimo n'ikibyimba bakimenyeshe hashika bavuga ati ni ngombwa kuri baga bagashyiramo insimburangingo bivuga ngo ngombwa ko ndi umukene ndayabura ubu nta kintu ushobora kwikorera na kito n'akabuni karenze barambujije kwa muganga gusinza kugenda ufata gufurafurirwa n'abana mfite abana bafite abana I'm going to go to the house. ngo bazabikurikirana kugeza rero imyaka igiye kurangira ni nk'imyaka itandatu urwaye iki kintu imana ishobora gusenga ariko bw'imana nayo ishobora byose wabona hano wicaye ejo wahava ugasanga ubaye ugashobora gukongerwa ugasubira mu buzima busanzwe bwawe ukikorera ugakorera n'abana bawe ujya asezera nibyo bya mbere kandi utizeye ntabwo wabasha kubaho nubwo yonje hano nkabona nk'ibihumbi bitatu ngo nabagura imiti igabanya uburibwe ubundi nkagurira abana icyo kurya ashimira imana imana wakoze none se uhora hano buri munsi oya nza ku wa mbere no ku wa gatatu no ku wa gatanu none se igitekerezo cyo kwicara hano ubasabiriza wagitekereje ute kuza hano muri nyabugogo ubuzima bwaranshanze ubu ni mu murenge wa nduba mu midugudu y'abatishoboye bamaze kumvana mu cyiciro cya mbere cyangwa bavanaga ibyiciro bashyize mu cya kabiri bagenda mu itorero ko byifashe banishyura amafaranga cumi na bitanu zo n'umuryango wanjye abana ndangije se ku buzima bumfashe zabaho neza bigenza gutya ese ko mbabara buri munsi umugongo iyo miti ye nzayikura he ngo mpitamo kuza n'ingambore na makeya nzajya mbasha kubona ya miti isayidi ubu kuko rirangya ukagira ngo ni nk'igiseke isohoye umwana bitangya pe simbashe no guhagarara ariko iyo mfite iyo miti ngabanyiriza uburibwe ndahagarara nabasha no kukugeraho nabasha kukubwira ikibazo cyangwa ukamfasha twarimo twihuta tugira dute turimo turashaka abandi bafite ikibazo nk'icyawe gutyo njye nzaza by'umwihariko njye nawe tuganiza witwa ndetse nta n'ubwo wakoze cyane imana iguhutisha kandi nizere ko bizagenda neza babasuhuje kandi turabishimiye turanabakunda abakurikiye ni na teta tv ubu ahantu turi ni nyabugogo muri ba bana bitabo mu muhanda ariko isaha n'isaha bazageraho nabo basubire mu buzima bwiza baba bafite ibibazo bigiye bitandukanye ibibazo bigiye n'iby'ababyeyi n'ibyabo ku giti cyabo n'iby'ubupfubyi n'iby'ababyeyi batabafashe neza ni ibintu bigiye bitandukanye uko ibibazo bigiye bimeze batubwire uko bimeze ubu rero hano twabasuye twifatanyije nabo twasangiye nabo turagira ngo buri mwana uko twagiye tuvuga buri mwana aza avuga icyifuzo cyiwe ntabwo uri ku murongo reba muri kamera murakoze njyewe banjye tuba amahoro buriva dore umwana w'imyaka cumi n'umunani nkaba narabyaye mba mu muhanda ariko njyewe mpabwo mukecuru wanjye
uba mu karere ka Gisagara ariko njyewe akaba afite umwana w'ikimunga mukuru wanjye arera njyewe ufasha ndi kwisabira nuko wenda njye mbonye umuntu wamfasha nakusubiza iwacu nkava mu muhanda nkareka kugomeza kwangara n'umwana wanjye nkabona icyo gukora kandi nkabona n'icyo kurya basi se badufashije kuko ko tubangamiwe n'abayobozi dufite bacu nta kintu bari kudufasha turi kujya ku murenge ntihagire ikintu batumarira mwadufashe iki nk'abaturage basi nimba ari muterankunga ngiye wagira neza yamfasha ngewe nkisubira he none se mitike wabuze kugira ugere mu rugo ngewe ikintu nabuze na wenda nabuze tike mbura icyo kurya mbura n'umwambaro w'umwana wo kwambara yagenda yambaye tike kugera iwanyu nangahe kugera iwacu n'ibihumbi 3 n'ibihumbi 3 nta kibazo ubutaha tuzaza tuyitwaje utaha iwanyu ariko ikindi cya kabiri umwana wanjye akabona ugenda yambaye neza wenda afite n'ikintu cyo kurya se wagenda nta n'ikintu cyo kurya afite cyangwa nta n'ikintu cyo gukora ibyo tuzagenda tubibona buhoro buhoro tubiganira murakoze muzanire dore ko uretse gato uretse mukarabe hariya ninde akurikiye murakoze banyitanya Nsemana Ana Maria nabyaye ku itariki 10 nabyaye ku itariki 11 z'ukwa gatatu umwana wanjye bamwita Emmy amagize amezi angahe ukwezi kumwe n'iminsi ine n'ose waba uteye inda waba umwibuka wamuzi byagenze bite se nari nyine ni nk'uko nguko nyine turara mu muhanda ntihagire umuntu n'umumenya aho turyamanye n'ose iwanyu ni he kavu cyanjye ni ku Ruyenzi n'ose ko numva ari hafi wakwitayeho kugira ngo ube muri ubu buzima ngiye mpamvu natajyayo ntago papa kunzura n'abasaza banjye ubu se kuva mu gitondo wariye n'umuntu w'umubyeyi iyo umuntu yabyaye umwana afite ukwezi aba akiri ku kiriri none wowe uramuhetse uri mu muhanda ubuse wari bwafata agatege wari mbese wabyaye abandi babyeyi bari bameze neza ariko njye ndumva niba iwanyu iri ku Ruyenzi basi wagenda ukaba nk'amezi 3-4 ukabanza ugakomera nk'umubyeyi noneho urifuza iki ngewe ikintu nsaba nuko nabona mituweli n'indangamuntu noneho ubundi bakanshakira umwuga kuko igitagata nigize kwigayo muri radiresingi baransezerera ariko usibye ko nta telefone ikabamaye ntibwo natashye none se wabyaye utaragira indangamuntu ufite imyaka ingahe mfite 16 16 none se ugiye kubyara wabyariye kuki ko wumva nta mituweli ufite leta niyo yanyishyuriye leta niyo yakwishyuriye umuntu yaguteye ntabwo wamumenya ahubwo ikindi kindi nasaba ni uko mwamfasha nkabona imyenda y'umwana n'agashuka kuko ibingibi nabwo mba nabiteye icyo wasaba ni uko wabona imyenda y'umwana n'agashuka
ibyo bizaza nta kibazo kandi ukomeza wihangane banagufashe no gushaka banagufashe no gushaka indangamuntu ariko indangamuntu nago se wari bwagira imyaka yo kwifatara warayigeze ariko icya mituweli cyo nicyo cyihutirwa ushobora kurwara ushobora umwana ashobora kurwara ushobora kugira ute cya mituweli nicyo cyihutirwa urakoze genda baguhe icyo kurya wese waje kwisanga mu muhanda ni ikibazo cy'ibyangombwa kibazo cy'ibyangombwa narabitaye umusanzu baravuga ati uwabitoye abizaniye ni kigali mutambaye nje kubishaka mbona iki kisubizayo nicyo kibazo mfite iwanyu ni hehe imusanze ubu wabuze ati kigira musanze njyewe naje nje kubika ibyangombwa umuntu wabitoye ngo yabizanye hano muri gare nje mbugurayo mpita ncika intege zo gusubirayo nose ubu buzima ubayemo urumva aribwo bwiza koko ufite papa na mama se bose ndabafite wakwitaye se kugira ngo usanze ko ari 2300 wa ni 2700 wowe urashaka iki se urashaka tike ngenda nshaka itike byonyine ukitahira nta kibazo ubwo utaha muzanire reka bakuzanire nindagiye waje kwisanga waje kwisanga ute hano murebeshe hano vuga cyane njyewe naje nisanga mu muhanda papa yaramukubitaga yaje yasinze n'indi mama akazajya mu kazi yaba mu kazi papa sajya ikinyuza nta mama akaba ari ibyaha papa akaza akadukubitagura n'ibindi ni uko wisanze mu muhanda iwanyu ni hehe kimisagara papa wese afite undi mugore ni mama wawe ni papa na mama babana ubu se urugete urara he mu buzima busanzwe usubira iwanyu urara he mu muhanda uragenda nawe baguha ibiryo ninde ni ugukoresha ikimenyane keve ninde njyenitwa niyongera boneri nkaba naravuye mu rugo nyine navuye mfite imyaka itandatu natangiye kujya mu muhanda mfite imyaka itandatu noneho muri iyo myaka itandatu nagiye nkura nyine naha nkaza kunywa nyine nibwo natangiye kubona abana nk'aba ngaba bakuru nkajya ngenda mbakurikira ngenda nanjye mba mu muhanda gutyo noneho barayiga bakanzana amafaranga mu myenda aho nararaga niyo narwaraga ni nabo bandemeraga ariko none ubu mumaze gukura mfite imyaka 16 ndi kumwe na mukuru wanjye hano uyu se niwe mukuru cyane we wowe ufite imyaka ingana cumi n'irindwi wowe ufite 16 none se wakora ari wowe ukuze we akaba ari we mukuru waje wisanga hano njyewe nitotezwaga na papa birangije mu muhanda papa yagutotezaga mu buhe buryo njyewe mu rugo nakoze ndi umwana
nakuze ndi umwana umwe ariko ubu ngubu baratarambyara nakuze ndi umwana umwe bite se witwa nde anyita maneretse gifuti nde maneretse gifuti maneretse gifuti maneretse gifuti iwanyu muhe ane kimisagara kimisagara waje kwisanga ute se hano mu muhanda mama yankubita gutinga nkajya kuryama hanze kajya kuryama hanze nde kandi tuzinze gutya yavukubita gurusinga se habaye iki ntacyo n'undi mugabo n'undi mugabo atari papa wawe se n'undi mugabo atari papa wawe babanaga umwaka gukubita urusinga cyangwa ni papa yari gukubita wabaga wakoze iki se kugira ngo ntacyo nagendaga kwikina umupira navayo nijoro bakankubita insinga ntabwo yahe bagahana yakubitaga ntabwo yahe bagahana akubita none se ubu uriga ntabwo ntabwo niga ubwo nshaka kujya kwiga nshaka kujya ku ishuri ubu umuntu wagushyira mu ishuri wasubirayo ntabwo mufite imyaka kare imyaka cumi ntabwo yumva atashakaga wumva undi mwana ntabwo ugira akavuyo ntabwo wamuvugishije ngo ntabwo ibyo wabonye ntabwo wabonye kandi kandi ntabwo wabonye uriya bavugana ntibagende basangire ntabwo wabonye muri we muyabimaze kandi muceceka muri kaburimbo none se urumva uzasubira iwanyu kubera iki se ariko mbonye ukuntu masubira ntahasubiye kandi wumva nyine wahasubira ari na hano hafi kimisagara nose urumva wowe wifuza iki muri wowe njye ndifuza ko yanangiza nkiga yagutangiza ukiga ufite nomero ya mama wawe se ntayuze ariko iwanyu uracyahibuka uracyari muto ufite imyaka cumi n'umwe wa mugani wasubira kwiga ariko uzasubirayo muri uriya mwaka si byo mahungu mama wawe yitwa nde tugeze kuri mahungu dore nk'uyu mwita roza inde roza roza iri inde roza uri mari ntabwo urizi ariko iwanyu uracyahibuka mwita roza uri kukwereka iwanyu yiba adahari nyine ntabwo cyangwa se ufite izina ninde wundi asubiye agiye mahungu dore ni mahungu dore ni hano hantu handitse akurikiraho bwite amakuru se ni meza mbona asa neza nk'umugabo wowe wabaye mufite imyaka ingahe imyaka ingahe cumi n'ibiri uracyari muto n'ese ubu wavuye mu ishuri ungana ute maze amezi ane ngarukiye mu wa gatandatu pirimeri kuki wafashe icyemezo cyo kugarukira mu wa gatandatu pirimeri se wari wabuze iki nabuze ibikoresho ibikoresho by'ishuri bigatuma uvamo burundu hari ukuntu iyo abana biga abandi bana muri karasi bakaba bazi ikibazo cy'undi mwana bakagenda bakugabanyirizaho amakaye wowe aho ngaho ntabwo waba warabonye ubwo bufasha ahubwo wowe ugahitamo kwizira hano mu muhanda ikibazo nagize nabwiraga umutica ko yamfashije ukangorera amakayi akambwira ngo nze kuza kugarukana amakayi n'igikapu cyiza n'amasogisi meza mbona mu rugo nta bushobozi buhari nanjye nkareba biransebeje nkumva nanjye nkatinjya muri marine gusyaga niyo mpamvu byatumye mutanyumerezaho gusyaga maze amezi ane natega ngarukiye mu wa gatandatu pirimeri cya ikintu mwamfasha nk'abayobozi mwamfasha mukansubiza kimisagara gurupe sikereye mwasubira mu ishuri none se ufite papa na mama ya papa wanjye kuva navuka ntabwo muzi kuba tubana arahari n'umusekirite umukuru wanjye yitwa irangi arahari none se mama wawe ariko uramufite yee mubahehe se
Rugo, tuwimukove. Mugimukove. Nukimba naso buskaga, nimugushaka mafaranga yanje bwite yeko. Ninjoro sugasubirayo cyangwa nimugoroba ngenda ta ikibi nuko abakatsi baza bakataya gufata akakuvunagura amaboko dore aba bandi b'abanyerondo bagise vite nubwo mfite ibisebe byinshi rimwe mu kirenge nubwo naramugaye nubwo mu kuboko ubu ngubu ntabwo gukora neza abo bakatsi nta bakise abanyerondo babandi biruka ikintu mwadufasha nuko mwadusubiza ku ishuri mbakareka ni kudukubita muzasubirayo nimuhumure abantu bose bashaka gusubira ku ishuri ni bande ariko bitutse nuko wagiye gace mire iki ni ikibazo mfite hari n'abana mu gace baba bafite n'impano zitandukanye abazi gukina umupira no kwigana amajwi no kubyina na siporo n'ubu ngubu njye mfite impano nyinshi kwigana amajwi na siporo no kubyina witwa nde hano salimu salimu ubu se umuntu aje ashaka kukubona yagukurayo kuri nomero za papa wowe uraza kuzima ngewe umuntu azagukenera nzakubwira uraza kuzima reka baguhe ninde agezweho mariya bite ndabona uri inkumi ubuse ufite imyaka ingahe cumi n'umunani cumi n'ine wisanze hano mu muhanda utese n'abandi bana duturanye zamura ijwi cyane n'abandi bana bashyitse duturanye banze mu nyabugogo tugize nyabugogo ndababura ni abana bagushutse bakuzana nyabugogo mugeze nyabugogo urababura iwanyu se ni hehe mu karere ka huye none se bakubwiye ko uje nyabugogo gukora iki bari baje kugushakira akazi bahita barata gusa akazi wari gukora akahe kandi mbona ukiri umwana nawe ukenewe kurerwa none se ninde mubyeyi ari kugufata ngo ugiye kurera abana kandi nawe ubwawe uri umwana wumvaga ubyizeye nari mbyizeye wari ubyizeye umaze igihe kingana gite hano nyabugogo umaze amezi abiri wowe disi uracyari na mushya kugera iwanyu se nangana bibiri magana atanu wowe nta nubwo disi ntabwo ariko nawe uranywa inuzi tineri n'ibiki byose urayinywa ubusa amezi abiri umaze kuyimute barakwigishije ubu niyo wamara iminsi itatu batangira kukwigisha bakagusomyaho oya we oya itatu barayo iminsi itatu ni akana kitwa debora kawe iminsi itatu se mwamwatangiye kumumenya si iminsi itatu cyangwa muracyanyunzura kwa kundi bavuga ngo murabanyunzura biterwa n'uko bishaka none se akabazo k'amatsiko urabona ni umukobwa mwebwe muri abahungu kandi hari ukuntu nijoro mugera mukajya kuryama ubu se mubigenza gute si kwa kundi muhita muterana madamu utabiteguye ubu ni abahungu hano bamaze kukwangiza nta n'umwe barahari ariko nacyo tubarekashashiri ikingiki mpamvu kiri kwibara gusa reba muceceke shirilata niba wanyu hakiri ari ibihumbi bibiri magana angahe ubu ubonye tike wataha wataha neza ubu ntabwo utangiye kumenya kumenyera ubuzima bwa hano oya wataha uzataha oriviye ni wowe warangije kurya tutaranakubaza witwa nde ngendahimana oriviye wongera akajwi ngendahimana oriviye wowe ndabona usa nk'ukuzemo hano se wabaye ikimwe mwararwanye urwanye nande se ubu mwari mupfuye iki muri amahanga twarwanye uwuhe uriya wavuye hano kano kanya uriya siko nabonye asa nk'uwitonda mwahupfuye iki
mwapfuye iki nuko yaje kuyaje ku mina atimere mu maso mbitanye mwaka ndayimena atangira azashaka kurwana nanjye none se wewe wisanze hano nyabugo gute yewe ngewe nirimba mu bugesera kashangazi niwe narimba avuga cyane nirimba mu bugesera kashangazi mbo kazanarisha imirimo ivunanye ndabwira ati ntabwo nyishoboye barambwira ngo ntahe ndabwira ati nyine ntabwo natahe nshakira ikindi ngoro mu bugesera magana hejuru ima yanjye batubera ku murongo hasi ufite papa na mama muceceke ntugabanyijwe cyumva undi mwana wari ufite papa na mama ndabafite wafite aho mu bugesera none se impamvu bagushangaze yagufashe nabi wisanga hano se yagufashe nabi ate yewe yakoresha imirimo ivunanye ngewe ndashoboye akamubwira ko ndabishoboye akanga ubwo se ni n'iyihe mirimo yakukoreshaga ivunanye ku buryo wafata umwanzuro wo kwizira inaha kujya guhinga no kwikorera imyumbati wari ufite imyaka ingahe isuku nari ufite nk'imyaka cumi n'ibiri gutyo imyaka cumi n'ibiri none icyifuzo cyawe urumva ushaka icyifuzo namfasha ngiye mukangirana mu myuga mu myuga urumva ari nk'uwuhe mwuga wakora uwuhe mwuga mekanike mekanike urumva ari byo wiyumvamo umuza uzayiga ni mekanike gusa nta kindi hari igihe umuntu avuga ati nakwiga imyuga itatu cyangwa ine bya hano byakwanga ariko nabonera hano nta kibazo urumva nivuga nk'ibiri wumva wiyumvamo mekanike yo kanika moto cyangwa iby'amashanyarazi ok ngaho igendere nta kibazo ni mu muhe n'uyu mwana soma undi wayitunze ko wabanza amina uri umukobwa siko wavuze amina reba hariya muri kamera aranditse yanguta akamutwara amakuruse neza witwa nde amina uri umuhungu umukobwa neza ufite imyaka ingana imyaka icumi imyaka icumi none se wowe wisanze gute hano nsanze gute hano nyine nabonaga abana bo mu rugo baza mu kazi ko mu rugo nanjye rero nkazamo birangira nanjye nisanze mu muhanda nose ubwo imyaka icumi wumvaga ari nde yaguha akazi ko mu rugo koko ni ugusanga nyine ubuzima bwarabuze ugusanga ubuzima bwarabuze gute si wanyu ni he hano ku muhima ku muhima ufite papa na mama none si ubuzima bwanze gute ni umusinzi mama nyine ni indaya nta kundi papa ni umusinzi mama ni indaya bageraga mu rugo barwana muceceke sheri none se wowe urumva wowe ku bwawe wakwifuza iki ni ikihe cyifuzo wifuza muri wowe niba papa wawe ari umusinzi mama ari indaya ese wowe wumva byagenda bite kugira ngo musubirane cyangwa ni ubuhe bufasha ushaka kugira ngo ureke n'ibi byose ubufasha nshaka ni uko nabona umuntu yitwarira mu rugo akamfasha akanyigisha neza wagarukiye mu wa kangahe wa gatatu wagarukiye mu wa gatatu imana nibishaka bizakunda kandi tureka tubyizere ko uzasubira mu ishuri reka dukoreshe kurode reka abavugire mwese abashinzwe inyuma ho gake abatavuze ngo ni umuntu wawe arabavugira nk'umuntu ugiye wari ugezweho nta kibazo nawe uravuga ntacyo batora hafi abahanzi avuga ariko njye kubona hafi abahanzi avuga kandi niba muravuga ibintu by'umugore bikabateza reka abavugira ikintu kigeze muri kamera ntibere cyane uva muri kamera uvuga ni ikinyabupfura bumve konyine hano twakiriye undi musore yitwa claude claude amakuru ni claude njyewe amazina yanjye hano ku muhanda bazi ko nitwa claude ariko amazina y'ababyeyi nitwa tuyizere pacifique
amazina yawe yababyeyi banje Saint Catherine Pacifique ego none se iwanyu ni ndabona wowe uri ndamukuru wacu ni Nyarugenge nakaba mvuka mudugudu wa Nyagakuki kagari ka Kimisagara umurenge wa Kimisagara karere ka Nyarugenge nose wowe waje kwisanga inaha Nyabugogo byagenze bite byatewe n'iki ese habuze iki ese wabuze iki ni ubuhe buzima wahuye nabwo kugira ngo uze hano njyewe ukuntu naje mu muhanda njye nawe ndi umunyeshuri nigaga ku kigo cya Muganza ngeze mu mashuri umwaka wa gatanu kujya mu mwaka wa gatanu noneho ubanje nsindiye kujya mu wa gatandatu ndetse n'umbona ikibaho cyose hajya hari ibintu by'ibyongereza by'ibyongereza mutamba mbabwira ati mushiki wanjye arimo aransunikamo bita nicyo acuruza pavuro hejuru twariganaga bageze mu wa kane arimo aramusiza ako sawa kuto mu mushiki wanjye asunitse mu ishuri kabiranga diregiteri w'ishuri bashaka gukatisaho kuri umukinira ku muryango w'ishuri bimeze bite asaza wanjye atsindiye kujya mu wa gatandatu ariko yanze kwinjira mu gukora abonaga ibintu byose ari isi rero mbona ari ururimi rwanjye noneho mpita mbona umuntu uza diregiteri abona n'ubundi turimo tubatigiye ahita avuga ati nimba yanze kujya mo aho naze mwereka ahantu mujyana mushiki wanjye arageze mu wa kane ngiye ubwo nari nari mwekuye ngiye kuva mu wa gatanu ngo ahita ajyamo ajya mu wa gatatu nawe yamutanze kujya kwiga mu Ganza ubwo noneho diregiteri atavuga ati nkuri cya tugenda ahita amusubiza ku ntebe yo mu wa mbere nongera nagera bushyashya mushiki wanjye ageze mu wa gatanu ubwo njyewe mushiki wanjye agiye mu wa gatatu ngeze mu wa kabiri ngeze mu wa gatatu mbona ni isereri ishuri mba naryitunuye mba ndivuyemo ishuri mba ndivuyemo mu kurivamo gutyo mu rugo akavuga ati ko utajya ku ishuri bimeze gute nakabikaraga yamutse baga arahagera mukagenda nagondetse nagera ku ishyamba ahantu niba azi ko aragiye ku ishuri batambaramo iniforume agahita asigarana imyenda n'iyingiyi nyine agahita anambara imyenda agahita ayikubita muri bage agahita anifatira agafuka kandi kabaga kari muri iyo bage agahita ajya kwisyagira ibyuma nabonamo n'ibiro bibiri bagahita mpangura inote ya 800 bagahita no kugura kore ku naraga bagahita ngo akagize ka 700 ataramenya n'ifege umvishe akiyipigira kore igihe cyo gutaha namenya ko kigiye kugera agahita nambara iniforume nabona umunyeshuri wa mbere nabona umunyeshuri wa mbere atashye akamanutse isi murataje ukimbura ko batacyaga agahita ngo bitamucaka nk'umwana uvuye ku ishuri agahita naha mu rugo mbere nahagera akanakira mbere akavuga ati se kugeza aha ngaha mbere ubwo wavugije ifirimbi uri mu ishuri nahise mubwira ati njyewe bavuze ifirimbi njyewe niteguye kwitahira mbere agahita amanuka mbere agahita avuga ati kagabura ariko ndabona ko utavuye ku ishuri mbo ubwo noneho reka njyewe ngushe ku ntego ubundi ubwo ubundi twebwe abana bo mu muhanda dore nk'ubu nkanjye navuye ku kibanza harimo n'abana bavuye za gitagata za nyamagare za bagenda biga imyuga itandukanye ahangaha ngaba abakobwa ubona harimo abantu bazi gusuka abantu bazi guteka ibiryo bitandukanye abantu bumvishe bakora imirimo yo mu rugo ngaba abapeti ubona ahangaha bagiye bava za Nyamagabe harimo abana bazi gukora mu mashanyarazi bababwiye abazi ubuhanga ku giti bazi kubaza imbaho harimo n'abahinzi abantu baba barize ubuhinzi n'abize ubwubatsi noneho ubwo njyewe njyewe hariya ku ishuri hariya ku ishuri aho nari ndi ku kigo muri rehabilitation center mu kigo cya Goreke cy'igororamuco cya iwa wariya ku gisenyi njyewe nize umwuga w'ububaji bambaye seritifika agenda yifite mu rugo ariko kubera ko haba handitseho ikigo wizeho handitseho rehabilitation center cy'igororamuco kandi urabizi iyo seritifika ufite kuyishyura umukire ndabazi ko hari iwa wahajya ibinani abantu bananiranye abantu ba ruharwa ubundi iyo umweretse handitseho ako kajambo ahita avuga ati umuhungu ndera agarahinduka kuva yaragiye iwawe twebwe uvuganize mwadukorera nk'umwanjye nshaka kubaza pe njyewe icyo mufasha mwankorera mwanakorera bagenzi bawe mwajya mwumva imyuga bagiye bafite itandukanye ni uko abazi gusuka mwabegereza abantu bafite amatire yasuka nabo bakagenda babigisha kugira ngo ejo n'ejo ubundi biteze imbere babone n'ayo mafaranga yo kwikodeshereza n'abapeti barimo bazi kubaza bakanyegera kurangira ejo ububaji ariko tukikusanya baze mukadukorera inama bakadushakira atiriye yacu bamara kudushakira atiriye noneho tugatangira gukora ibintu twiteza imbere kuko natwe ubuzima ntabwo budushimishije gukorakora turabirambiwe ahubwo twebwe mudushakire ikintu cyatuvana mu muhanda abajya mu mashuri mubabasubizemo natwe mubona babasomye nanjye navutse bibiri kabiri mfite imyaka 20 n'umunsi w'imbizi bumvishe ubwo noneho ubu njyewe ikintu nshaka njyewe nshaka kubaho ndi umuntu utekanye nta muntu unyuraho ngo amvugirize induru ibintu byose umwambaro nambaye nawuvanye mu mafaranga navanye mu maboko yanjye ndetse
muri muri macho tushaka kuvana amaboko mu mufuka tugakora tukareka ikintu bitagukora akora kugyo ki abantu bose nibabona abana bitaga bamari mu muhanda kuko leta yaratubwiye ati muri turi imbone z'igihugu imbaravuze ati zina ry'imbo baragura ikibaho wumvise ko turi imbone z'igihugu ubwo noneho abantu bapeti muri bafashije abajya ku mashuri bakajyayo natwe mubona ngaha dukeneye niyo mwuga kuyikora mukadushakira ayo matiriye abantu bazi kudoda mukabegereza abantu badoda abandi bantu bazi kubaza bakabegereza amayeteriye abandi bantu bazi kubaka n'abazi kogosha barimo hano kuko hari igitagata mu bamwogoshanye igitagata babaha imashini wo kuraza wogosha abajeye ne kuri aho tumwe uburanze kogosha ndabizi noneho n'ibyo ngibyo ahangaha harimo n'abana benshi ubona ahangaha ukunguku bafite n'impano bazi gukina imipira abazi gutera amasiporo wumvise n'abandi bana bafite impano zigiye zitandukanye muri make muri make ubundi ni impano zigendera wumvise ni impano zigendera zabuze abantu bazivuganira ngo bazitege amatwi babyumve ahubwo noneho izi nzego ziriho zifata abazungu zayi ubu ngubu ko bano bapeti ntabwo ari ukuva iwabo gusa gutya ahandi baba babitewe n'umubyeyi we cyangwa se akaba babitewe n'inshuti y'icyo bita ikigare kugenda akurikiye mugenzi we abagabo hafi ya bose uko babona gutya abanyeshuri nabo barimo ni bakeya hafi ya bose ni abantu baturutse mu ntara kuko impamvu baturuka mu ntara mugenzi we uri i Kigali ahamagaye mu ntara akamubwira ati Kigali hararyoshye nakubonera akazi noneho ukaza wajya i Kigali ukabona wa muntu ugasanga baramufashe yagiye igikondo wa muntu uguhamagaye wa muntu no gusanga baramufashe i Kigali wizengurutse we zose ngo barabara abapeti banjye ubona ahangaha nyine wumvise nabita intore cyangwa se bakabita abajene none se dusoza urumva wawe icyo cyifuzo njyewe icyifuzo kugira mu magambo make cyane njyewe icyifuzo ngiye kubavuganira aba bapeti muramo umunsi ku munsi wumvise aba bapeti babaze nje ntabwo kubita ibitekerezo nubu njyewe ngiye ndi imbobo yewe bashyira bibona ko njyewe natambaye nka bowe ntabwo natinyeme ariko nanjye bapeti icupa bakurura nanjye ndarikura nta murara wakana kuri nanjye n'itindi nanjye mbanyifite wumvise ubwo rero bano bapeti njyewe icyo nabavuganira ni uko twebwe bano bantu bafata abazungu zayi abo bita abasivire wumvise cyangwa se abantu bashinzwe kwabuza abo babyeyi hinduka abo babyeyi banuza ababyeyi bacu kandi barabeza amadeyi atunze hari n'umuntu ucuruza ideyi afite nk'abantu umunani mbo ubu ngubu abo bantu rero nimba babapanze gufata abo bazungu zayi niba bapanze gufata abazungu zayi aba bana dore urabona ari abantu bakeneye gukura kandi umuhungabanyije ntabwo yava mu muhanda baragufata bakujyana igikombe ngo ngo urisobanure wajya rero ugasanga nk'akakaye mu mupeti ubona atangiye kuzana ugasanga asohotsemo ari igikara ubwo urumva se ugasohotse ari igikara yahura n'umuntu akamusekera cyangwa ahita amwereka ibyo ari byo agahita abona imvange agahita ava mu nzira ahubwo noneho wenda byibura umwana akujyana akaguhindura akagusohoramo akwereka ahantu ujya kuri leta uzongera gukora kure aha arakoresha iryo jisho none se umuntu arakurekuye aragufunze wari witunze wigorera iyo pantaro ugezeyo noneho umutima niba ari ngiye gusoza ugezeyo akabira wari ufite karayoyotse werebera iragufashe wese urwara imidido wumvise hariho n'abantu n'ubaho inyamaswa ukava uri mu myora agiye ureba kandi umuntu arimo araguhindura wumvise kandi arimo arakumugariza noneho uwo muntu ukamujyana kuri tuwarete yaraje ari umuntu w'ingimbe ukamujyana muri tuwarete bamuteruye ku myanya wabaga kumwoza ariko umwoza yicaye yarabaye nk'ikigoryi wumvise ubwo ngubwo butaye ari ahantu wumvise abantu hariyo ubutaye nta murandasi ubwo noneho murakoze ikintu muzabifasha ntacyo wakwita nde wowe uradukunda mani ishimwe waje kwisanga hano nyabugogo gute njyewe narigaga mu mwaka wa kane papa aza gupfa ngeze mu wa gatanu biba ngombwa ko ubushobozi bubura bavuye mu ishuri hari abana twari dutuye nta mama wari ufite bacuruza ideyi abacuruza ideyi nta bushobozi yabona bwo gukomeza akurihira ishuri hari abana twari duturanye nibo bahise banzana ahangaha nyabugogo bamwe ngo tujye guhiga amafaranga ndaza hano ngaha nyabugogo masanga abandi nkomeza gutyo nkajya ndara hanze rimwe nkataha ariko mbonye umuterankunga umfasha nkasubira mu ishuri nkabona n'ibikoresho byose nakicara mu rugo nanjye niga umaze igihe kingana gute uvuye mu ishuri maze nk'amezi ane umaze amezi ane wumva ko ari ejo bundi none se wanyu ni hehe hari haruguru aho bita ku kivumu
none se ko numva ari hafi ngo ntiwaje basi uguma hano nyabugogo ariko kagera ho gataha ndataha nundi nyene ni mugore uyo ngeze ndataha Icyifuzo cyawe nuko wabona umuterankunga akagusubiza mu ishuri akaguha ubufasha bw'ibikoresho by'ishuri nakwicara mu rugo nkiga wakwicara mu rugo ke ubufasha turareba n'imana n'imana izabidufashamo umuru zasubirayo murakoze iradukubite ibyiza meze neza ufite imyaka ingahe se wowe 13 waje kwisanga hano muri aba muri kumwe gute naje mu kazi naje mu kavuyo nabaye n'abandi baduteramye imodoka naje mu kavuyo duteramye imodoka mukorana imodoka duteramye imodoka muparama imodoka wari uturutse iwanyu ibugesera ibugesera kuvuze ngo ni hariya se nk'aho hariya ni nyuma ya nyabugogo ibugesera mayange mayange uvuye mu ishuri suri ufite imyaka ingahe itanu ufite imyaka itanu ubu ufite imyaka 13 umaze imyaka ingahe hano mu muhanda umaze ukwezi oke noneho icyifuzo cyawe wumva bagufasha abantu barimo barakureba ni ikihe ni uko bagusubiza mu ishuri waravuyemo ufite imyaka itanu ubu se wasubira nko mu wa kangahe mu wa mbere cya garidiyene icyifuzo cyawe bacyumvise haze umuntu mukuru wundi yabavugira ngo bakwita amazina yanjye nitwa Rurangwa Jacques Rurangwa Jacques nange kubaza ku kibazo kimeze gitya ko bose abantu bari hano bose mufite utuducupa ni ibiki biba birimo ese mubikura he ese bigura bite ese bibafasha iki ese muri make dusobanurira oke mu by'ukuri iyi tineri abana bayikoresha kugira ngo babone icyo bita freedom kandi mu by'ukuri yoza imodoka nta nubwo ari tireri ni n'ikintu kirenze ibibi bazinywa kugira ngo rishimishe by'abana nyine abenshi banywa kore tineri n'ibindi biyobyabwenge mu by'ukuri natwe twakoze gutya ariko kugira ngo turabireka kubera leta ariko nyine tineri ubusanzwe bayikoresha bazi ko ari ukwishimisha no kwibagiza ibibazo bagira mu buzima bwabo ariko ari ikiyobyabwenge mbese nyine tineri kuyibona b'abantu basiga amarangi imodoka nibo bazibaha ku mafaranga makenya iyo bagiye koza imodoka bakoresha tineri bituma irangi riva ku modoka yego rero abo bahungu nabo babyiyambaza kugira ngo bakemure ibibazo byabo mbese baje kubivumbura gute ko babinywa iyo ugerageje ukanywaho ntupfe urakomeza ntupfe mu babikoresha nk'abo bana babonye hano urakomeza kubera yuko abo bana ntibagira kivugira rimwe na rimwe bahora bafungwa nta kivugira benshi none se ubu nihageramo ibi bikaba byinshi muri bo bagapfa bamwe muri bo hari igihe bapfa ariko inshuro nkeya iyo ukiri mutonya niyo bitakwica umunsi ejo wapfa birumvikana wenda muri abantu bakuru natwe twakuriye ku muhanda ariko uko umuntu akura agenda abona n'amasomo mwabagira ubuvugizi leta n'umubyeyi n'ubundi ikora byinshi byiza n'ubundi nabo bagashakirwa ikigo mu bigo bihari bifasha abantu natwe twagororokeyemo urumva bakabagaburira ahantu hamwe bagafata inyigisho kugira ngo bafate indangagaciro z'abanyarwanda aho ngaho wakije none se wowe nkawe uko wumva ubu ni ubuhe bufasha wasaba oke nanjye ntabwo nabasetse nawe bikoresheje pe ariko ngira ngo ndabireka kubera ko leta yajyanye mu bigo niga indangagaciro niga kwiga gusoma no kwandika mbona yuko ibingibi bidakwiriye nanubu ngubu urabona nubwo mfite ubuzima butari hejuru cyane
akora ahantu hatoya navuye hari n'indi ntambwe ndi ikintu leta yabafasha ni ukubashyira ahantu hamwe mu kigo ibindi bigo birahari bakabamenya bakiga abana kuko babikubwiye bafite n'impano nyinshi urakoze cyane wa mupapa yashakaga kumvisha ni njyewe igikondo ni njyewe igikondo akomere njyewe n'umeteka we ni njyewe umerewe va mu nzare kuwe ko batakwanditse ashaka kukuvugisha ariko nivugire aba famiye nyinshi baradusi barasenye hano mu mujyi wa Kigali sibyo barasenye nimba basenye abantu bari kuba amafaranga aba famiye zitari kubasha kuyakoresha neza barimo barabibirara nyine bari gushaka ubuzima maisha nimba famiye wenda nk'abangaba wenda nk'urugero wenda mu cyaha barimo barabakodeshereje sibyo barashaka numva nimba bagukodeshereje amezi atanu inzu bagiye kuyubaka bagiye kubaka kuzitsimbura butaka mu gihe kingana wenda n'amezi atanu sibyo wenda ni urugero bakagukodeshereje amezi atanu ese muri ayo mezi atanu sibyo uzaba urya iki uzaba wambara iki none hari abadafite n'akazi ese wa mwana urimo kwiga azaba arihirwa gute n'icyo kibazo gihari urakoze murakoze cyane ku bakurikiye ni na tetative murakoze ku bari bakurikiye ni na tetative twari twaje nyabugogo kureba ba bana baba bari mu muhanda twabazaniye icyo kurya banatubwira n'ibyifuzo byabo bamwe batubwira ukuntu bagiye baza mu muhanda n'ukuntu byagenze kugira ngo baze mu muhanda twagiye tuganira twumva ibyifuzo byabo ariko n'ubutaha buriya tuzongera tugaruke twumve ibyifuzo byabo mwakoze kudukurikirana naho ubutaha murakoze